Shalom shalom, nabasuhuje mwese aho muri buntu bw'umwami Yesu bubane namwe. Ntako bisa kongera kugira umunsi nk'uyu udasanzwe kugira ngo dusangire kandi twuzuzwe kumenya kubera iki, kuko handitse ngo abantu banjye bapfuye bazira kutamenya niyo mpamvu yonyine nyamukuru irimbura abantu. Ubwo kutamenya nanone hashobora kubamo kumenya nabi no kutamenya birahura. Iyo uzi nabi ntibigufasha, nanone iyo utazi nabyo ntibigufasha. Kumenya ariko ukamenya neza nicyo cy'ingenzi. Dushima Imana uyu munsi rero yaduhaye, kandi nzi ko tugiye kunguka cyane bitangaje muri ukuri tumaze iminsi turimo dusangira kujyanye no gukiranuka, imbaraga zo gukiranuka cyangwa ingaruka zo gukiranuka mu mwizera cyangwa umuntu wakwakiriye. Ndagira ngo nanone ntangire gutya, ibintu byose bifite uko bikora. Buriya ntabwo ibintu bipfa gukora uko bibonye. Iyi universe y'isi ifite imikorere, ifite uko ikora. Ubwo ntabwo ndi kuvuga abantu uko bakora, ndi kuvuga uko iteye, uko isi. Muri make reka nange urugero, izuba kuva igihe rihora riva rikarenga, igihe rirenga, imvura kugwa, ubutaka kumeza imyaka, imiyaga ihuha iva hamwe ijya ahandi, ibi bintu byose biriho bifite uko bikora, bifite ikibikoresha. Ntabwo burya ari ibintu bikora bidafite umujyo aho bigana n'uburyo bitegekwamo uko bigomba gukora. So ntabwo bibaho gutyo gusa, ni ibintu bifite imikorere ibigenga, bifite uko bigengwa n'ijambo ry'Imana ryabitegetse ngo bikore uko bikora. Ahanini rero twebwe hari ikintu kimwe twiga kumenya uburyo ibi bintu bikora, tugaflowing. Urugero, iyo abantu iyo babibye mu butaka, tuba tuzi nyine ko ubutaka buzafata ya mbuto bukayitwikira, hakabaho izuba rikenewe, hanyuma hakabaho ubushyuhe bukenewe, hakabaho n'amazi, ya mvura, ubukonje bukenewe. Ubwo uruvangitirane rw'ubushyuhe n'ubukonje bugatuma rwa rubuto rushwanyuka, hakavuka urundi urubuto rushya rukeraho izindi nyinshi. Mbese ni ukuvuga ngo bifite uko bikora, ibintu bifite uko bikora, kandi iyo tumenye uko bikora turabiba nyine, bigakunda, abantu bagasarura. So ni nako ndi gushaka kuvuga ngo ibintu ntabwo biri random, ntabwo bipfa kubaho gutyo gusa, ahubwo haba hari impamvu ziri inyuma y'ibintu. Hari ama-systems yabaye created by God, hari ama-systeme yaremwe n'Imana. Urugero, hari systeme y'izuba, ya ecosystem for instance, wenda uko ibimera byakira umwuka mwiza, umwuka uva ku bantu, n'abantu nabo bakaba bareka umwuka, n'abantu, ibimera byakira umwuka uva ku bantu, abantu nabo bakakira umwuka uva ku bimera. Hanyuma hakabaho ubwo rujya n'uruza rwo gusangira icyo dufite, nabyo bikadusangiza icyo bifite. Noneho hakabaho n'izuba kuza, yamara kuza rigatuma rikakora umurimo waryo kuri ibyo bimera, hanyuma nabyo bigashobora gutanga umusaruro. N'imvura nuko habaho systeme y'izuba nyine, uko ikirere giteye, kuki ukwezi kutagongana n'izuba, kuki bitagongana n'inyenyeri, bihora birotating. Urugero, isi izenguruka n'izuba rikazengurukwaho. Ibyo bintu ni system ihora ikora, so ntabwo ari ibintu byikubita hasi gutyo gusa. Ikindi ni systeme y'uburyo umubiri w'umuntu uteye, igogora. Urugero, digestive system, uko
uko umuntu arya bikamanuka bikagana mu gice byagenewe, icyo gice nacyo kigakora ibyo cyagenewe, mbese ugasanga ibintu biri kugenda neza. Hari systems zituma ibintu biflowinga bigenda neza. Ubwo ikindi kukivugira mvuga ngo ntabwo ibintu biba biri kugwa gutyo gusa ku buryo tutamenya iki ngiki ni iki ngiki. In fact kubera system bituma ibintu ubisobanukirwa, ikindi bikaba predictable, ukaba wamenya uburyo byazagenda. Urugero nk'uko nabivuze ngo iyo umenye system, uko system zikora, ushobora gupredicting, ushobora kumenya uti nyuma y'iki gihe bizagenda gutya, bigende gutya, kandi bikaba gutyo kubera ko uri gusobanukirwa uko system zikora. Ni nako Imana iduhishurira uko ikora n'uburyo yakoze n'ibyo yakoze. Iyo ibi bintu tubisobanukiwe biroroha ko tunaviga dusa n'abagendera muri ibyo yamaze gutegura ku buryo bitworohera. Aha rero ndi gushimangira mvuga ngo kutamenya burya nibyo bitwica, kuko urumva niba utazi ko ugomba kubiba ubutaka bugategereza, niba ubona imbuto buzameza ibikeri n'ibito buzameza bya byatsi bisanzwe. So kumenya rero ni igisubizo ku bintu byinshi, kuko ntabwo uvunika wishwe no kutamenya. Nkiraho rero ni muri iki gihe twarimo dusobanura urufatiro rwitwa gukiranuka n'impamvu ituma habaho umugisha n'ibindi byinshi bitandukanye bikwiye kuba bibaho, nabyise ingaruka zo gukiranuka, kubera ko tuzi ko no kugira ngo habeho ibyago, umuvumo n'akaga byose byashingiye ku cyaha ugukiranirwa kwaje mu isi. So gukiranirwa kwaje mu isi kwabaye urufatiro rw'ibyago, urufatiro rw'urupfu n'umuvumo nk'uko Adamu yawuhawe mu itangiriro uko tubibona. So birumvikana ko ni umuvumo nawo ufite aho ukorera, nawe ufite aho ukorera. Ntabwo ari ibintu bipfa gukora gutyo gusa ngo uvuge ngo use wabona ntabwo ari, dukwiye gukekeranya, dukwiye kumenya neza iki nicyo gitera ibi nabyo bikaza gutya. So ni nk'ibyo. So umucyo wa Kristo utumurikira ukatwereka, ugakuraho uko urwo rujijo, ugakuraho uko kutamenya, ugakuraho uko kwitiranya ibintu, ngo tumenye ngo Adamu yaravumwe n'urubyaro rwe n'abandi bose bamukomokaho cyangwa murimo bisanga mu muvumo, ariko hari impamvu umuvumo wamujeho. Umuvumo wamujeho gukiranuka kwari kubuze, haboneka gukiranirwa. So gukiranirwa gukurura umuvumo, guhamagara umuvumo utangira gukoreraho wisanzuye, wishimye, unezerewe. So gukiranirwa rero kwabaye urufatiro rw'ibyo bibi byose twabonye mu isi. Ni uruhererekane rw'ubuzima n'ibihe bitandukanye Bibiliya igenda itwereka. Ndagira ngo mbibutse iki, nanone twabonye yuko kimwe mu bintu bikomeye byabaye, Imana itanga amategeko. Urugero, abantu bubahirizaga amategeko bashaka ubutungane, kuko hari icyo bari gukura mu butungane cyangwa mu gukiranuka. So bashaka gukiranuka kubera ko nibakiranuka baraza kubona umugisha. So hari igikurikira uko gukiranuka, hari igikurikira, hari ikiri bugende neza mu buzima bw'abo bantu bamaze gukiranuka. Muzabyumva ku isi yose uko bigenda bivugwa, nukiranuka ibi bizakugendekera gutya, niwumvira Imana bizakugendekera gutya, nutayumvira bizakugendekera gutya. Muri make si n'ikibazo cyo kwiyumvira no kutayumvira, ahubwo abantu baba bareba cyane ingaruka ziri inyuma y'ibyo bintu. Nintayumvira bizagenda gute? So abantu benshi baba abana beza kubera gutinya ibihano. So ibihano rero nibyo burya bituma abantu bibarinda, cyangwa se imigisha cyangwa ibisubizo cyangwa izindi ngaruka nziza ziri mu bintu. Abantu bashobora kujya kwiga, kandi impamvu ari kwiga atari uko akunze kwiga, atari no gukunda gukora, no, ni inyungu azakura. Namara kwiga akabona urwego rwisumbuye, hazabona facilities, bazahembwa ibirushije ibyo abona. So inyungu ari kureba inyungu cyane, zizava muri ibyo bintu agiye gukora. So ndi gushaka kwerekana ngo kuba gukiranuka kw'Imana kwaraje, kwahinduye, kwashwanyaguje, kwakuyeho, kwakansorinze, kwahagaritse ingaruka zose zituruka ku gukiranirwa, ahubwo guhinduka urufatiro kugira ngo narwo rubyare ingaruka zituruka ku gukiranuka. So ndi hano rero gushimangira ngo umuntu uciriritse ndi kuvuga ni Adamu, umuntu uciriritse usanzwe, donc umugereranyije na Kristo, yaraje ngo arakiraniwe isi ibona ingaruka na n'uyu munsi gisufra icyumva.
none ngiye nkashaka kubaza, ese niba umuntu usanzwe yarakiraniwe umwe hakaba ingaruka zingana n'izo tubona, kuki umuruta cyane waje agakora ibyo gukiranuka tudatekereza ko hakwiye kuba ingaruka ndetse zikubye inshuro zitabarika iz'uyu nguyu wa mbere yateje? Ndi hano rero gupuruva iyi ngingo, kwerekana iyi ngingo mu byanditswe byera uko babituganiriza babiduha, kugira ngo uyu munsi wa none rwose dusibwemo uko gutekereza kwa mbere, twakira uku gutekereza k'ukuri ushingiye ku gikorwa Yesu yakoze n'ingaruka gifite ku nyoko muntu uyu munsi wa none. Of course ingaruka cyazanye ni nyinshi, n'izo navugaho ni nkeya, ariko ibyo bike ndi kuvuga ni ukugira ngo biguhe igitekerezo, bigufashe nawe kwaguka, unarebe hirya no hino, utangire ubibone gutyo, kuko naho ngaho honyine atuma ibintu byose bihinduka bikaba bishya. Mpamya neza yuko Kristo kuza kwe kwahinduye ibintu byose kuba bishya. Ibintu byabaye bishya ku buryo tutazi ko byabaye bishya. Niba kuki ibintu byari bimeze nabi byatewe n'umuntu umwe, bya binavuze ngo hari system, hari icyabiteye, ntabwo ibintu bipfa kuba, hari icyabiteye. So ku buryo bimeze nabi, noneho niba ibintu bigiye kumera neza hari ikibitera. So wibuke, kugira ngo ibintu bibe nabi si wowe wabiteye, ibintu bibaye nabi byatewe n'umuntu, noneho ingaruka z'uwo muntu nizo zagiye ziba ku bantu uko imyaka yagiye ikurikirana. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, niba noneho ibintu bigiye kuba neza hari undi muntu ugomba kubitera, uwo muntu ni Kristo Yesu, kandi yarabiteye. So emphasis, icyo ngiye ndi gutinda no kwitsaho ni kimwe, nuko uyu mukiza yaraje ibintu byose arabindura bishya. Twe dusa n'abantu bibereye mu nzozi tutazi icyabaye, kuko kumenya icyabaye bihindura perception, bihindura uko tubona. Iyi myumvire n'imirebere yanjye ihindutse, isi yanjye irahinduka. Isi yanjye igendera ku mirebere mfite, perception. Perception ni ikintu gikomeye. Uzi kuja kureba ikintu ukishyiramo ko gihari kikahaba. Ushobora noneho no kwitegereza ikintu gihari ukanga kwemera ko gihari, nyine ntukibone. Ubu iyo ukoze urugendo kuva kuri point A na B, uva wenda tuvuge aho uba wenda ugana mu mujyi ahantu runaka cyangwa uhahira, uzi abantu uhura nabo, uzi ahantu abantu uhura nabo uko baba bangana, uzi inzu uba uciyeho, uzi ibintu biba biri hagati muri urwo rugendo rwaba uvuye n'aho ugana. Ariko wari uzi ko iyo utabihaye agaciro, uramutse ugiye ugataha tukakubaza ngo wabonye abantu bangahe, wabonye ibintu bingahe, wowe si uko utababonye, you're not ntabwo ari concerned, ntabwo nyamara wababonye bari bahari benshi, ndetse ndetse uzi ko ushobora no guca ku muntu muziranye, ariko kuko nyine utamubonye, you didn't perceive, ntiwigeze witegereza uwo muntu, nyine ntiwamubonye. Uzi ko washobora kukubona wowe utamubonye, maze akubwira ati nyamara narakubonye, kubwa wambonye. So nawe washoboraga kumubona, ariko nyine ntiwamubonye, nuko atarahari se yarahari, ahubwo we hari ikindi warebaga. So ni gushaka kuvuga ngo iyo utumbereye ikintu nicyo kiba kizima kuri wowe, ibindi niyo byaba bihari bisa n'ibidahari niyo byaba bihari. Iki ni ikintu gikomeye cyitwa the power of perception, imbaraga z'imirebere. Imirebere yacu iyo ihindutse, isi yacu irahinduka. Isi yacu igendera ku rwego rw'uburyo tubona ibintu. So ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo uyu munsi nubwo Imana yahinduye isi yose uko tubibona ni ngombwa. Yesu yahinduye ibintu byose, ni ngombwa ngo tubibone gutya. Reka mvuge urugero nk'ubu. Hari abantu bamaze guhishurirwa ko ari abakiranutsi muri Kristo Yesu, kandi uhereye umunsi babibonye, batangiye kubibona gutyo, byahinduye isi yabo. Ubuzima bwabo bw'ubwoba no kwiciraho iteka, ubuzima bwabo bwo kumva batazigera bashyika, ubuzima bwabo bwa hato na hataho atazi, iyi incertitude, kuba ntarisubire, ntabizi neza uko Imana ibona nuko imwumva iby'ijuru, ibintu byose biba bitameze neza. Ariko iyo agize uwo mutekano w'imbere wo kureba no kumenya neza ko gukiranuka kwe ari Kristo, kandi igihe yamwakiriye yakwakiriye, bihindura byinshi ku buzima bw'uwo. Ubwo ni gushaka kuvuga ngo
every time igihe cyose ugize icyo ubona perception yawe ihindutse isi yawe irahinduka. Isi yawe irahinduka. Wari uzi ko naho utuye ahuba ushobora kubona kuba ibintu byose birimo utarabyitegereza ngo birebe neza. Wari uzi ko hari ibintu biba biri aho no mu nzu uba mutarabona ko bihari, kubera ko ibyo utahaye agaciro nyine ntubiha agaciro. Ushobora guca ku kintu iteka ryose gihari hafi aho ariko nturakibona. So ubutumwa bwiza budukangurira kubona ibisanzwe bihari tutabonaga, budufungura amaso ngo twitegereze turebe ibihari tutabonaga. Iyi si ntabwo imeze ukwiri, isi kumereye ukuri, isi kumereye ukuri kuyibona. Niko bimeze, niko bimeze. Ubutumwa bwiza buhindura isi yawe y'imyumvire, imitekerereze, imikorere yawe yose igahinduka. Isi ihindura isi yawe. Imana ishimwe cyane kubwo butumwa bwiza. Mu gitabo cy'Abaroma igice cya 5 guhera ku murongo wa 14, mirongo mikeya tubonamo iratubwira ngo icyakora uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose, urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu wasuraga wajyaga kuzaza. Ndagira ngo numvikanishe ikindi kintu gikomeye hano. Mwari muzi ko ukurikije icyo umurongo uvuga ngo icyakora uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose, urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu wasuraga wajya kuzaza. Mwari muzi ko Adamu abona agaciro muri Kristo? Oh my God. Umva iki kintu aravuze ngo uyu icyakora uhereye kuri Adamu wa Adamu, ukageza kuri Mose, urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu wasuraga wajyaga kuzaza. Iki ni kimwe mu bisubizo byo kwibaza ese abantu bapfuye wa Sodomo na Gomora bapfuye mbere yuko amategeko aza, niki byagenze gute? Well, ndagira ngo mbereke icyo byagenze. Bavuze ngo icyatumaga bapfa si ibyaha bakoze, baziraga gukiranirwa kwari kwimye mu isi. You know, absence yo gukiranuka, absence y'umucyo, iyo habuze umucyo haba umwijima, iyo habuze ubugingo haba urupfu, iyo habuze ubuzima nyine haba urupfu, iyo habuze ugukiranuka haba gukiranirwa. Iyo hari ugukiranirwa hari umwijima, hari n'urupfu. So icyo kubazwa ahubwo kuki abantu bari gupfa, iki ni igisubizo kivuga ngo the death impfu mubona zabaye. Si Paul yavuze ibi bintu ashaka nko kuvuga ngo nimwumva ibintu muzajya musobanukirwa ibyo mutasobanukirwaga neza. Questions, amakestion, ibibazo byinshi mwibaza. Ese ni Imana yabishe? No. Si Imana yabishe? No. Absence ukubura k'umucyo haba umwijima. So abandisi bashyiraga ngo ni Imana yabishe ko si Imana yabishe, ahubwo absence iyo umucyo ubuze, iyo haje gukiranirwa, ugukiranuka ntikuba guhari. Ni nawe umuvumo tubona uri kuza kuri Adamu. So ahubwo ikibazo cyo kwibaza si n'igituma, si n'uwica, na igituma abantu bapfa ni iki? Ni impamvu imwe gusa, ni ukubera ko nta mucyo, nta mwijima, nako nta mucyo, nta bugingo, nta gukiranuka, haba gukiranirwa, haba umwijima, haba urupfu. So ntawe ukeneye rero kubica kuko urupfu deja rurahari. Okay, Imana niyo yishe Adamu. So but the point, ijambo riravuga ngo umunsi wari kuri iki no gupfa uzapfa, no kuvuga nihabura umucyo w'icyo yari yamubwiye cyoroheje cyane yuko asa nawe yamuremye mu ishusho ye. Ni witiranye ibyo bintu ugashaka kuba n'Imana ubeshejwe n'ibindi, then ubuzinze utakaje essence, inkomoko yawe iguyishurira icyo uri cyo, who you are. Icyo ni hamatiya, icyaha, guhisha intego yawujije niye ni uguhisha uriwe, kutamenya who you are, kutamenya uriwe. Ibyo byakuriye akaga kose.
iki kintu ndi kukivuga kugira ngo wumve. Aravuze ngo icyakora uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha. So ndeka mvuge ngo niyo aba bantu ntabwo bazize ikintu kimwe, bazize ko hari igicumuro cya Adamu. Urugero ni Sodomo n'Igomora. Imana ijya kwarimbura, Imana yavuze iki? Imana yabajije ikibazo Aburahamu. Ambwira Aburahamu aravuga ati okay, uhabonye abakiranutse, niba kwa gukiranuka kuracyaza, uhabonye abakiranutse runaka abarimbura, Imana avuga ni sinabarimbura. Okay, reka mbanze mubaze ikibazo. Iyo Loti n'umuryango we baguma muri Sodomo na Gomora, bari kwarimbura? Ntihari kurimbuka. Muzi cyatumye harimbuka? Gusohoka kwa Loti. Uwitwa ko ari umukiranutsi, muri make absence yo gukiranuka, ukubura k'umucyo, haza umwijima. So igikomeye hatuni no kureba, Imana no kutwereka igihe cyose ugukiranuka kuvuyeho, kuko Imana yamisuggesting isi impamvu ibabaye uko ibabaye, hari ikibura. Kandi ibi byari ukudutegura tuvuga tuti koko dukeneye umukiza we-establishing uzana gukiranuka kwiteka ngo kuguma kugira ngo umwijima ubura aho ukorera. Igihe kwa Mose, kwa Adamu, kwa Lot, Noah bari bagiye kurimbuka, n'iki cyabaye? Reba iyo basohotse muri community mu bantu bajya mu bwato mu nkuge, gusohoka kwabo muri community, reba icyababaye. So n'iki Imana iri no kutwereka, si kugira ngo Adamu atangire kubona akaga, yasohotse muri Eden, yavanywemo, kuko muri Eden nta kibi kihaba, nta n'icyari kuhaba. So yagombaga kwiruka, asohoka mu isi y'umucyo, asohoka mu gihugu cy'umucyo, asohoka mu gihugu cyiza. Maze reba ibyatangiye kuba. Iki Imana iri gusuggesting, iri kwerekana icyabaye kuri Adamu. Hari icyabuze bituma ibindi bibona umwanya. Simple. Ndagira ngo rero mbibutse ngo icyakora uhereye rero kuri Adamu ukageza kuri Mose urupfu rwatwaraga ku cy'urupfu, kuko ubugingo muri kubona. Kristo ni iki? Ni ubugingo. Kristo ni ubugingo. His presence cancels death. Kubaha ku presence y'ubugingo ikura urupfu. N'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu, mwari muzi ko agaciro ka Adamu ari Pawulo wenyine ugahishura. Mwari muzi ko nta handi muri Bibiliya, nta wundi mwanditsi, nta yindi ntumwa yahishuriwe ibyumwe ukubiyemo bose nka Paul. Did you know ko bantu bose batari bazi ko igituma bari gupfa bihwanye n'igicumuro cya Adamu tubibona gusa mu gitabo cy'Abaroma? Ni wonyine dutangira kubona ko umuntu umwe ari gutuma ibibazo biba ku bantu bose, kuko Paul yari afite ishurirwa rya Kristo uri cosmic, wagutse cyane w'isi yose, atari amategeko utuntu duto no, afite igishushanyo mbonera kinini, nkuko yatubwiye ko ari wahaye igishushanyo cy'itora mbonera cy'itora. Ndagira ngo wumve neza ko Adamu ari kubona agaciro kubera Kristo. Ntabwo biri the other way around. Ntabwo ari Adamu hanyuma Kristo, no. In fact nureba ngo icyakoreye kuri Adamu ukageza kuri Mose urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu wasuraga wajyaga kuzaza. So uyu nguyu ari kubona agaciro kuko ari ishusho y'undi muntu. So Jesus Christ niwe uri guha agaciro Adamu. Ubwo ndi guhera hano kugira ngo mbereke ngo none ingaruka reka zikwiye kuremera ukurikije ufite agaciro ugereranyije n'uwe. Na Adamu ubwo ari kubona agaciro kubera Yesu, ko bari kumbwira ngo yasuraga ni ishusho y'undi wajyaga kuza. So kuko ari ishusho y'undi wajyaga kuza, niho ari gukura agaciro ke. Ari gukura agaciro ku cya representa, ku cyahagarariye, ariko si we nyawe. Muribuka Yohana igihe yazaga avuga ngo njyewe si njyewe uwo nguwo, njyewe ndi ujwi ry'urangura mu butayu, ndavuga uwo nguwo, si njye uwo mucyo, njye ndavuga iby'uwo mucyo, ariko si njye mucyo. Yohana aranavuga ati kandi you see simfite n'ububasha bwo gufungura ubushumi bw'inkweto ze. So ndi kubona fame, ndi kwamamara kubera uwo. So uwo nde present ni nk'umucyo uva ku zuba uza ku kwezi. So ukwezi kubona ibyishimo byako ko umucyo w'izuba uri kukumurikira.
ndagira ngo mwumve icy'agaciro ka Adamu kari no guturuka ko igitekerezo cy'Imana mbere y'uko isi iremwa yashaka kutubwira ngo muri umwe niho tubonwa, niho tureberwa, niho turi, niho twuzurira, niko gaciro kacu. Uwicyari n'iki Imana yashakaga kutugira. So kubw'ibyo izanye an image, ishusho y'icyo muri Adamu, ngumwe abarwemo bose. Pawulo ni muri ubu buryo ari kuduhishurira, atuzanira igitekerezo cy'uko ibintu bikora. Natangiye mvuga uko ibintu bikora, mwumva uko ibintu bikora. Umuntu umwe yateje ibibazo, undi muntu umwe aje kubikemura, kandi by'umwe ibibazo byagize ingaruka, kugira ngo uwo muntu umwe nawe nabikemura bigira ingaruka. Ndi hano gushimangira ingaruka zo gukiranuka duterwa no kuba Kristo Yesu ahari, kurusha ingaruka zituruka ku cyaha. Kuki tutavuga ingaruka zo gukiranuka? This is my message. Iyi niyo message ndi kuvuga, ni ubutumwa bwiza. Ku murongo ukurikira ngo ariko impano y'ubuntu bw'Imana, impano y'ubuntu bw'Imana ntigira ihuriro n'icyo gicumuro, ntigira ayihuriye. You see now, umuntu umwe, abantu bapfaga bazize icyaha cy'umuntu umwe, ndetse n'abatakoze ibyaha ntacyo byari kuba bivuze, bose bagombaga gupfa kuko icyaha cy'umuntu umwe cyari kiremereye. Muri make Adamu niwe wenyine utarabyawe n'umugore, afitanye isano na Kristo kubera ko we atabyawe nuko bigenda, yararema. Ariko ikitangaza kuri Kristo we ntiyarema, we yararema, we yararema, undi yararema, ntiyavutse nk'uko bigenda. Adamu yaje akuze, na Kristo Yesu yamanukiye, jambo yabaye umuntu, jambo yabaye muri uriya mubiri yagomba gukuriramo ngo agende nk'uko, kugira ngo abe nk'umuntu. Ariko the truth is, ni jambo wari waje wiyuze mu mubiri. Muzi igitangaza gihari, iki cyo bizadufata igihe kucyumva, ariko nacyo kanyivuge, maybe ushobora kugitora. Mwari muzi ko Kristo Yesu niwe mpano, niwe utanga, ni nawe wakiriye. Kristo Yesu niwe mpano, is the giver, is the gift and is the receiver. Oh my God, reka mbikwereke kugira ngo ubyumve kurushaho. Jambo yabaye umuntu, ubwo jambo niwe mpano. Jambo yari umwe na data, so kuvuga data uri kuvuga jambo. Dore icyo avuga, kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga. Now, who is the giver? Ninde utanga? Kuko utanga n'umwe n'icyo atanga. So the giver is also the gift. Utanga ni nawe mpano. Ariko noneho mwumva igitangaza kiraha. Igitangaza ni kiri natwe kumwakira, no. Dore igitangaza kiri ngo uriya mubiri wa Kristo niwo wakiriye ubumana. You see, who is receiving? Uri kwakira ubumana ni uriya mubiri wa Kristo. So muri Kristo aho, muri Yesu Kristo aho, niho Imana iziye, niho impano iratanzwe, ni nayo mpano, impano ni divinity, ubumana ni impano. Ubwo iyo mbuto iva ku Mana niyo mpano. Ariko uwayakiriye ni iki? Ni inyoko muntu yose. Ariko inyoko muntu yose yakiriye se twari tunahari? No, ni umuntu umwe wayakiriye on behalf of all of us. Yayakiye mu cyimbo cyacu twese. So Yesu umubiri we, ubumuntu bwe bwakiriye ubumana. Ubwo bibarwa ko ubumuntu bwakiriye ubumana. Ubwo muri make twakiriye Imana umunsi Yesu yazaga mwiza. Ubwo twabaye twakiriye Imana kuko buriya umuntu bwa Yesu bwari buduhagarariye twese. So wakiriye Imana, twe ntabwo twari kumenya ibyo kwakira Imana n'uburyo bayakira. Ariko Kristo yahindutse byose. Yabaye impano, abutanga, aba n'uyakira mu cyimbo cyacu, kugira ngo ahuze ubumana n'ubumuntu muri ubwe. All the work is being done by Jesus. Umurimo wose uri gukorwa na Kristo Yesu.
abigishwa barebye Yesu bagira ngo apfuye wenyine, nicyo gituma benshi bahunze bamubonye ku musaraba. Pawulo aje aravuga wapi, nabambanywe na Kristo nabambanywe nawe. So mwe kumuranya ko si narindiyo kuri urya musaraba. Byari igitangaza cyane Paul atangiye guhishura uko kuri. Kubera iki? Kuko twunzwe nawe apana gusa mu rupfu rwe no muri incarnation igihe yazaga akambara umubiri. Muri uriya mubiri twari represent, niwe wakiriye Imana, bivuga ko ari twe tuyakiriye. Agiye ku musaraba niwe wapfuye, bivuga ko ari twe dupfuye. Paulo nicyo gituma avuga ngo mpfanye nawe. Niwe wazutse, bivuga ko tuzukanye nawe. Niwe wazamutse, ubwo tuba tuzamukanye nawe. Niwe wimye, nyamara twimanye nawe. Oh glory! Tekereza icyo kintu. Kristo ni byose. He is the giver, the gift, and the receiver. Niwe utanga, niwe mpano, kandi niwe wakira. Aho tuharenge. Oh Jesus. Iyo birivuga ngo Yesu ni byose, niki wumva wowe? Niki wumva? So ngo ariko impano y'ubuntu bw'Imana. So impano y'ubuntu bw'Imana ni Yesu. Ni Yesu kuva muri eternite, mpita gutya uko nabishakiye Ikinyarwanda. Eternity past na eternity future. Ni ahashize hatagira itangiriro, n'ahazaza hatagira iherezo. Ahashize hatagira itangiriro niho duhera twumva uwo murimo, kugeza ahazaza hatagira iherezo nicyo cyitwa ubuntu. Grace ni iyo combination, ni uwo murimo wose wafashe ubumuntu ukabuzamura mu bumana bugafatana bukomata. Saravuga ngo ariko impano y'ubwo buri byo bintu twagiriwe bw'Imana ntigira ihuriro n'icyo gicumuro. Si igicumuro cy'umuntu umwe. Aravuga ngo kirasuzuguritse cyane ugereranije n'impano y'ubuntu bw'Imana. Benshi ntibazi ubuntu bw'Imana. The grace of God nabwo bwabaye abused, nabwo bwumvishijwe nabi. Ubuntu bw'Imana ni iki? Ni iki ariko tuvuga ngo ntaho bihurira n'igicumuro. Ntaho. Kuko Imana itaje ngo itubabarire. So we not just forgiven, ntabwo ari ukubabarirwa ngo yaratubabariye. No. Yiyunze natwe. He became what we were. Tekereza yahindutse icyo twari cyo cyose. Ngo duhinduke icyo ari cyo cyose. So habeho union, habeho ubumwe. Asimbuza ibya kera ibishya. Atera kashe ya kamere ye muri twebwe. Ngo twe kongera kuba abantu basanzwe. Twe kongera kuba abantu barabo, bantu buntu. Ahubwo dukururwe, tube stretched. Twivange mu bumana, divinity, ubumana bukore nk'ikintu gisanzwe hagati muri twe, kibe igice cyacu, natwe tube igice cye. Ndavuga ndi umuzabibu, namwe muri amasha. Ishami riri mu giti, giti kiri mu ishami. You know, that union, ubwo bumwe. My God, grace ni nubwo ubumana buri hejuru, ubumuntu buri hasi, ubumuntu bukaza bugaterurwa bukazamurwa bukazanwa ku rwego rw'ubumana, hakabaho ubumwe ku buryo udatandukanya ubumana n'ubumuntu, ahubwo biri muri 2 in 1. Byose bikaba mu muntu umwe. Ibyo tubibona mu ishusho y'Umwami wacu Yesu, ubwo Kristo yari umuntu 100% n'Imana 100%, kandi byose biri mu muntu umwe. Ubumana n'ubumuntu mu muntu umwe. That's what we become. Icyo nicyo tuba cyo. Mwibuke Kristo niwe cyitegerezo cyacu, muri sanse yo kuvuga ngo Kristo ni icyo turi cyo. Iyo mpano rero ntayihuriye n'icyo gicumuro. Come on. Iyo mpano ntayihuriye n'icyo gicumuro. Rwose mwumve. People keep on saying, nyine urabona iyi ntambara y'ibyaha yashojwe mu isi. Intambara y'ibyaha. Intambara y'ibyaha. Intambara y'ibyaha. Icyaha ubundi ni iki? What is sin in it?
si ibintu byose byangijwe kuva mbere y'ibyaha. Okay, ninde warwanye n'ibyaha bitsinda? Paul yagize kwandika ngo mwe ntabwo murageza muvusha amaraso, muva amaraso murwana n'ibyaha. Niki Paul ari kuvuga? Mwe mwamena amaraso kugira ngo mudiringe n'ikibazo cy'icyaha. Ari kuvuga Kristo wamenye amaraso. Kuvuga Kristo wamenye kubwese no ashaka gucungura. Serubwo ikibazo cy'icyaha nimutumva muri Kristo, nimutumva Kristo, nimutarebera muri Kristo, ikibazo cy'icyaha ntacyo muzashobora. It's beyond you, kirabarenze. Nta muntu n'umwe utsinda icyaha. No. Yesu niwe watsinze icyaha. Nawe abantu batsinze bate? Mu butsinzi bwe niho hari ubutsinzi bwawe. Turuhukira mu ntsinzi. You don't need to fight sins, no. You need to rest in the one who overcame sin. Dukeneye kuruhukira muri murabona, ariko dukwiye kumumenya ko waruhukira mu muntu utanazi. So sharing turi gusobanura ubutumwa bwiza twereka muri we niho turuhukira. Turuhukira mu ntsinzi ye, turuhukira muri victoire mu butsinzi bwe. Iryo jambo Paul akoresha avuga ngo turabatsinzi no kurushaho. Iryo jambo turabatsinzi no kurushaho, ngo muri ibyo byose turabatsinzi no kurushaho yashakaga kuvuga ngo twarenze urwego rw'intambara rw'igishushanyo ari kuzana n'ingoma y'Abaroma, aho bavugaga ngo conquer and rule, tsinda nurangiza utware. So ingabo z'Abaroma zikagenda zikarwana, nizo zakoraga umurimo wo kurwana, zikabanza zigatsinda ahantu, zigafata iyo territoire, aho hantu zikahafata. Zamara kuhafata bakazahamagara nyuma aba administrators, abayobozi, abayobora bo batarwana, bakaza bakahayobora, bakahagira uko Rome ishaka, bakaha icyerekezo Rome ishaka. Nuko byagendaga. Na yavuga ngo we are more than conquerors, yamavuga ngo intambara twakagombye kurwana Kristo yararwaye. So what are we supposed to do? Twe dukora iki? Twimana nawe. Niho ndi kugana. Twe twimana nawe kuko the battle has been won. Sinatwe twarwanywe, you and I, we nanjye turabizi mu bizera yuko Kristo ariwe warwaye. Na amaze kurwana n'iki twe dukurikiraho? It is to rule. Kuko intambara yayitsinze. Nicyo avuga ngo you are more than conquerors. Mwe kugira ngo muri gukonkaringa. Ntabwo mukiri mu ntambara yo kugira ngo mugarure territoire, akazi kanyu gufata amateritwari. Uwo wari umurimo Yesu yagomba gukora kandi yarawukoze. So bakahamagara aba administrators, abayobozi. So nicyo gituma avuga ngo twimanye nawe. Si? So wumve, gutsinda kwacu kuri mu kumenya, gutsindwa kwacu kuri mu kutamenya. Kwima kwacu kuri so much in the knowledge of what happened, kuri mu bumenyi bw'icyabaye. Gutsindwa kwacu kuri mu bumenyi bw'ukutamenya icyabaye. Uyu munsi wa none ari kutubwira ngo ntaho igicumuro gihuriye n'iyi mpano. So twe turacyari mu ntambara zo kubana ibyaha. Nibona wari wabona Kristo, kuki utabona Yesu muri wowe? Kuki utabona muri Yesu muri wowe? Nuko utaramenya ko Kristo ari cyo uricyo. It's your image, it's your true image, it's your mirror image. Niwe shusho yawe, niwe shusho y'icyo uricyo. Si amaso yacu, nicyo Paul yasema ndasenga ngo Imana ibahumura amaso, ngo ibahumuka ubwenge n'ishurwa, mumenye ibyo mwiringizwa n'iyabama, mumenye ibyo yarazabera, mumenye n'imbaraga zitagira akagera za twebwe abizera, za zindi zamuzuye zikamuzura ku munsi wa gatatu. Aravuga get to know, mumenye. Avuga ngo I want your hearts to be enlightened. Amaso y'imitima nyahumuke, amurikirwe, mumurikirwe n'umucyo w'igihari. Paul ari kuduhishurira Kristo ntabwo agiye kuza, Kristo arahari. So nicyo gituma avuga ngo Kristo muri mwe. You know, ikibazo kirimo ntiturumva agakiza, ntiturumva Yesu, ntiturumva aho duhuriye nawe, ntiturumva ibi bintu aho bihuriye, ntitubyumva. And therefore this, kubera kutamenya, abantu bazi ngo Imana yadusize hano ngo turwane tugerageze. Uzatsinda aho azahembwa, uzatsindwa azahanwa. No, intsinzi yacu iri muri Kristo Yesu. Biravuga ngo ariko Imana ishimwe ko riturangaje imbere ikaduha kuneshereza muri Kristo Yesu, no gukwirakwiza impumuro nziza hagati y'abarimbuka n'abakira.
So you see, aravuga no ni Imana ishimwe kuko ihora iturangaje imbere ikaduha kuneshereza muri Kristo. Uri kubona muri Kristo Yesu tunesha dute rero? Tunesha kubwo kurekonesa, kurekonesa, kumenya gusa. Nk'ubu urugero warababariwe, ariko ushobora kuba utabizi. Umunsi wahumutse ukamenya ko wababariwe, nibwo uburekonesheje. Iyo ubirekonesheje bigukoramo umurimo. You see? So ni ngombwa kubimenya icyagukorewe ni iki cyo wahawe, ni cy'urugero rumwana w'Imana. Ariko ushobora kuba utabizi. Iyo ukangukiye kubimenya, urugero Kristo yarapfuye mu cyimbo cyawe, yaragupfiriye. Ariko ushobora kuba utabizi, ariko iyo ubimenye you are awakened, urabyuka, urakanguka, uva ibuzimu ukajya ibumana, uva mu rupfu ukaza mu mucyo. You see? So ni question yo kumenya, ni question yo gukanguka. Uyu ni umucyo w'Imana, agakiza nakukuri kugeza ubwo ubona isi yawe ibaye nshya. Ibi bintu bikubaho iyo uri kumva ubutumwa bwiza by'umwihariko. Imana niyo ibyutsa abantu ikabakangura ku cyo bari cyo deja, ku cyo bari cyo, ku cyo yabahaye, ku cyo bafite, ku gihari. Tukitegereza tukavuga kumbe, kuko aha ndi kukubwira, ese Kristo Yesu yatanze agakiza yego, bose barabizi, bose nibabizi. Igihe ukirijwe se ugira ngo nibwo kaba kaje, no kaba gasanzwe gari, nibwo ubimenye. Waruzi ko n'ibindi ari uko bimeze? Waruzi ko n'ibindi ari uko bimeze? N'ibindi byose nibwo ubimenye, sibwo biba bibanye, nibwo ubimenye. Ukagira ngo ni Yesu apfuye iryo joro. Ngo Yesu yapfuye iryo joro, yarapfuye. Wowe igihe ukanguke nibwo ugira ngo birabaye. My mind, that's a personal experience. Babyita personal experience. Ubugize experience nk'umuntu, ariko nibivuga ko bitabaye. Naje gituma ubihakana, ntabwo bikuraho ko byabaye. Niyo truth, nuko icyo cyaha ntabwo gihuriye n'impano yatanzwe. Impano ni Kristo. Mbese ari kuvuga ngo ntacyo mugereranya icyaha mu kigereranye na Kristo, cyangwa mugereranya Adamu na Kristo, cyangwa mugereranya icyaha na Kristo. Can you wabigereranya? Ushaka kubigereranya? None kuki mutekereza ko hari ingaruka zigomba kubakurikirana zituruka ku cyaha, zituruka kuri Adamu? Nimubona ingaruka zikomeye zigomba kubakurikirana zituruka kuri Kristo, zituruka ku gukiranuka kwe. That's the message. Ubwo nibwo butumwa ushaka kuzana ngo nibura uhumuke, ukanguke, we gutekereza ko hari ikintu na kimwe gifite imbaraga hejuru yo gukiranuka kw'Imana, cyangwa gifite imbaraga hejuru ya Kristo Yesu mu buzima bwawe. Kuko igicumuro cyumwe cyateje abantu benshi urupfu. Igicumuro cyumwe cyateje abantu benshi urupfu. Abantu benshi barapfuye, they died. Nk'igicumuro cyumwe, muri kubibona, umwe ari gutuma abantu bose bapfa. Kandi ari kutubwira ngo icyo gicumuro ntaho gihuriye na ya mana y'ubu. Oh God, ese niba igicumuro kimwe cyarateye ko bapfa, ugukiranuka ko umuntu umwe kuraza gutera iki? Cyateje abantu benshi urupfu, ni ku buntu bw'Imana n'impano y'ubuntu bw'umuntu umwe ari we Yesu Kristo byarushijeho gusaga kuri benshi. Nibi byafekta abantu 100, ubwo ibindi bikwiye kugera ku bantu ibihumbi n'ibihumbagizi. You see, icyo umwanditsi ari kugereza kutwereka ari kugereranya, aravuga hari ibintu bitagereranywa 1000 times bitagereranywa. Ese niko tubyumva? Ese niko natwe tubibona? Perception, ese ibi bintu niko tubibona cyangwa tubibona ukundi? Ingisho nyinshi z'emphasizing ikibi muteza ko kizavanwe kuko mwabivuze, ntabwo kizava kuko abantu babivuze. No, igisubizo cy'umwijima si umwijima. Igisubizo cy'umwijima ni umucyo. Keep quiet, cece ku mwijima wawe, zana umucyo, urebe icyo umucyo ukora. Let's talk about icyo Yesu yakoze. Reka turebe icyo yakoze, reka turebe uwo mucyo. Stick to the truth. Tugome kukuri kurusha kuvuga ikinyoma. Ibi bintu ni ngombwa ko wowe ubyumva bihere kuri wowe. Iki ni uburyo Paul yapresentagamo ubutumwa bwiza.
akavuga dukore mu bigereranyo, kuko ubwo igicumuro cy'umwe cyateje abantu benshi urupfu, niko ubuntu bw'Imana n'impano y'ubuntu bw'umuntu umwe ari we Yesu Kristo ashaka kuba presi, kugira ngo mutaza kugira ngo ari kuvuga ibintu biri vaga. Ubuntu bwa Kristo Yesu niwe ahiniye iryo jambo, ubuntu bw'Imana bwose Kristo Yesu mu muntu umwe byarushijeho. Oh glory! ese Bibiliya avuga ngo yaje kugira ngo zibone ubugingo, aranje avuga ngo ndetse zibone bwinshi. Ni ukubura amagambo, ari kuvuga ngo karite na quantité ntaho ihuriye na karite na quantité isanzwe y'ibibazo byatejwe n'umuntu. Umuntu umwe yateje karite mbi na quantité yabyo ku rugero runaka, ubwinshi n'ubwiza bw'ibyo bintu cyangwa ubukana bwabyo mu buryo bumwe. Undi yateje ubwiza buhebuje mu gukiranuka kwe. Aha niyo nuko icyo cyumvishije niyo narekeraho. Yesu hari igihe dutekereza ko dukeneye ibintu byinshi, reka nkubwize ukuri, na bya bindi bike ntitubyumva, na cya kindi kimwe ntitucyumva. Niyo waguma kuri iki kimwe gusa akaba ari cyo ugira ushaka kumviramo ibintu byose. Umuntu umwe niwe nyirabayazana, undi muntu umwe niwe gisubizo. Weyayo uri hehe? Aha tuvuganira uyu Adamu yahawe agaciro n'uyu Kristo. Twe turacyaha agaciro Adamu kurusha uwamuhaye agaciro. Umuntu umwe yateje abantu ko abanyabyaha. Ubundi ibi Pawulo nibyo yihariye mu nyigisho ze. Ibi bintu ari kuvuga kandi ari kuvuga itangiriro. We nari gutinda ku by'inzoka, ntago ari kuzana ngo hanyuma ibyo bintu nta bitinda. Ari kuvuga ikintu kimwe, mwe mwitegereza umuntu umwe wahawe ubutware bwose n'ubushobozi bwose, amaze kutumvira kwe kuzana ingaruka ku nyoko muntu. Murebe, navuze ngo bwahindutse impamvu y'umuvumo. Wa muvumo wose mubona waturutse ku gukiranirwa k'uyu muntu umwe. None ndi kuvuga ngo hari ugukiranuka kwa Kristo Yesu. Niki kimanukira, cyicara, gitura ku gukiranuka kwa Kristo Yesu? Bya bindi abantu bose bashakaga yarabizanye. Aravuze ngo bizarushaho. Ubu niba uri kunywa, ninkubwira ngo ntabwo ufite umugisha ahubwo wowe uri umugisha, ninkubwira ngo wowe uri umugisha nta nubwo ufite umugisha, ibyo ni ugusuzugura, iryo jambo, ni ukubimanura. No, you are uri wowe wese umugisha. Uvanye no kuvuga ngo ufite umuvumo, you are ukozwe mu ifuru y'umugisha, ucuzwe mu mugisha, in and out, imbere n'inyuma. Look, ndi kubikubwira ibi aho waba uri hose uyu munsi. Ushaka kuba uri munsi y'ikiraro cyangwa udafite icumbi cyangwa udafite aho, I'm telling you, si twebwe tubanza gutegereza ngo ibintu bibe ngo tubone kubyemera. Turi moved n'ibyo tubona, kandi tubone ngo kumbe ibyo bintu biri kuba bifite aho bihuriye n'uburyo tubyemera. Hari ukuntu tutaravumbura ko uko dusanzwe dutekereza nuko tubona ibintu bifite aho bihuriye n'ibigenda biba. Ndagira ngo mubwire, akiriye imyumvire mishya, akiriye imitekerereze mishya y'uko ubwo gukiranuka kw'Imana kwalandinze, kwamanukiye, kwatujwe kuri muri wowe, uwo ari we Kristo Yesu. Wibwire ab'ibihe byose bazanyituhire. Wibwire ab'ibihe byose, wibwire uti sinzi icyo bagiye kubona, sinzi nanjye uko bigiye kugenda, ariko isi izabyumva. Kuki yavuze ngo byarushijeho. Ntube umuntu wazinzwe n'umuvumo, umuntu wazingiwe mu mugisha uturuka ku gukiranuka guturuka muri Kristo Yesu. Be free from every curse. Bohoka kuri buri muvumo wose ushingiye ku kinyoma wahawe, wabwiwe. Be free biciye muri aya makuru y'umucyo akuje avuga ngo look, ubwo gukiranuka kumwe kwakujeho, birushijeho nibyo uzabona mu buzima bwawe.
Righteousness is so powerful. It's a weapon. Ni intwaro. Rero mwambare gukiranuka ni intwaro. Ni intwaro ikomeye cyane. Gukiranuka. Kristo Yesu ubwo gucumura kumwe, gukiranirwa kumwe kwateje ibibazo. Aravuga ngo noneho mutekereze gukiranuka kuyu kuzarushaho much more. Nibyo udatekereza bizakubaho, nibyo utibwira bizakubaho. Wowe focus ku kintu kimwe, ugukiranuka kw'Imana wamaze kwakira muri Kristo Yesu, n'ingaruka zigiye kugukurikira, kuko niko bigenda. Ibintu byose bifite uko bikora. Niba ugukiranirwa ndetse n'umuvumo umanukiye kubera gukiranirwa kwaje mu isi, noneho umugisha ugomba kulandinga, gutura, kwicazwa ku gukiranuka kwashyizweho na Kristo Yesu umwami wacu. Kuba uri umukiranutsi muri Kristo Yesu ni intwari ikomeye, ni umugisha ukomeye, ni ikintu cyo kubahwa, ni ikintu cyo kwishimira, ni ikintu cyo guhimbaza. Ntabwo bikwiye kugarukira ngo uri umukiranutsi muri Kristo Yesu amen. No, uri umukiranutsi muri Kristo Yesu kubw'ibyo much more hari ingaruka zigomba kugukurikirana. Nkuko mvuga ngo ntabwo uri umwana w'Imana amen, oya, ubwo uri umwana uri n'umuragwa. Ubwo uri umwana bivuze ko uri umuragwa. Ubwo uri umukiranutsi hari ingaruka z'ubukiranutsi bwa Kristo, abana bwawe bwa Kristo muri wowe bugomba kuba ari bwo bukurikira, bushepinga, butegetswe gukurikira no kwama bukuriho mu buzima bwawe bwose. Uko nabivuze, Dawidi yaravuze ngo ni ukuri neza yawe n'imbabazi zawe bizanyomaho iminsi yanjye yose yo kubaho, ngo nanjye nzabona mu nzu yawe iminsi yanjye yose. Ngo ineza yawe n'imbabazi, twe tuvuga iki? Tuvuga iki? Niba aravuga ngo ngo ni ukuri neza yawe n'imbabazi zawe bizanyomaho, twe turi kuvuga ntiwamenya ngo ni umuvumo ukuriho, ntiwamenya. Look, menya noneho, menya ukuri, we kuba mu cyeragati, menya ukuri, menya yuko ubw'icyaha cy'umuntu umwe cyateje ibyo bibazo. Noneho gukiranuka kumwe kuzateza ibirushijeho inshuro nyinshi kuba byiza mu buzima bwawe. Ntimwumve ibyo mvuze, byose biraciriritse. Hari ibyo muri iri jambo ubwabyo numva ntaniteguye gusharinga kubera tuzabyumva mu gihe kiri imbere, ariko mbahayemo agahinti gato, akantu gato. Niba gukiranirwa, niba abantu barapfaga bidatewe n'ibyo bakoze, bitewe n'igicumuro cy'umuntu uhereye kwa Adamu kugeza kuri Mose, hari ibintu byabaga ku bantu batanabizi. Si no kumenya kwabo kwabahinduye, kwabizanye, no, none ibintu byarabaga kubera ikintu umuntu umwe yateye. Donc the war of God, listen to this, isi yabaye uko ibaye, igenda uko igenda kubera Adamu. Mwari muzi ko ubuzima bwa Adamu mbere y'uko akora icyaha, isi yari iteye ukundi. Amaze gukora icyaha, isi yose irahinduka. Isi yabaye indishya. Isi yabaye ishya, ndi kuvuga ntabwo ari ishya nziza, no, ishya mu buryo yatangiye kubaho. Urumva ubutaka bumereza ibitovu n'ibindi nk'ibyo. Muri kubona ikiri kuba, si uko abantu bari kubirekonesa, yego byafashe urugendo, abantu noneho bagenda babarekonesa ikibi kirushaho kugwira. Ndagira ngo mubwire iki, mwari muzi ko isi yongeye kuba nshya igihe uyu umwe wenyine Kristo Yesu nawe yayimanukiragamo. Gukiranuka igihe kwamanukiye mu isi kukaguma mubera, kuko kuri muri wowe ubizera mubiri we. Uzi ko isi yahindutse. Oh my man, hari ibintu byabaga ngo bishingiye ku gicumuro cy'umuntu kigatwara n'abantu batabizi, bakayoga impamvu bari kubaho. Mwari muzi kubera ku gukiranuka hari ibintu biri kuba in the world, n'isi yacu uyu munsi wa none, bishingiye ku gukiranuka k'umuntu umwe Kristo Yesu. Ineza se, look at your life, reba ubuzima bwawe. Do you think uri intungane ku buryo ukwiriye ibyo wabonye byose mu buzima bwawe? Ariko rero ugukiranuka kwa Kristo kuri vivant, ni kuzima kurakora, ko gushingiraho umugisha wose abantu babona. Look, abantu batanamwizera, batanamwemera, why is it that they are flowing?
bakoze iki se? Hari ugukiranuka kwaje mu isi. Ubwo icyo ndi gushaka kwereka ni imbaraga zo kugukiranuka, ureba uburyo binatangaje ko kwafekita abantu, ababizi n'abatabizi. Noneho tekereza ubizi aramutse abimenya akabyiyegurira, agakangukira cyane kubimenya, kuko icyo nicyo cyabaye. Avuga ngo noneho kugeza ku gihe cya Mose. Kubera iki? Kubera icyabaye ku gihe cya Mose. Ku gihe cya Mose n'iki cyari kigiye kuba, bari bagiye kurekonesa ko ikinyoma, ikibazo cyari kigiye kuba amplifié. Bari bagiye kumenya noneho kumbe ikibi gisanzwe gihari, cyari gisanzwe gihari. Noneho uzi icyo ndi kuvuga ni none itandukanizo ry'ubutumwa bwiza igihe bukujeho ni nk'igihe amategeko yaje. Amategeko aje yamplifié igisanzwe gihari. Ubutumwa bwiza iyo buje bumurika igisanzwe gihari, kikaba too much bikamena ubuzima bwawe. Aho wabitoha byarushijeho gusaga ku bari mu isi. Arangije aratubwira ngo iherezo ry'ubwo ntirigira isano n'iry'icyaha cy'uwo. Iherezo, the end. Oh my man. Uzi amasengesho akorwa ku bijyanye n'iherezo. Jesus. Uzi ibyifuzo by'abantu bafite ku iherezo, bashaka ku iherezo rye rizaba ryiza. Si ari kubwira ngo iherezo ari kurivuga deja muri beginning, mu itangira. Ariko ngo iherezo ry'ibi bintu by'ubu buntu bw'Imana ntirigira isano n'iry'icyaha cy'uwo muntu umwe. So iherezo naryo ryavuzwe deja muri make. Kuvuga ngo nakubwiye iherezo ryawe kuva mu itangira. Iherezo ryawe ukwiye kuba urizi. Urebeye muri Kristo uraribona, urebeye hanze ya Kristo utangira kwibaza ko bizagenda. Umva ngo kuko iherezo ry'icyo cyaha ryari ryo gucirwaho iteka. Uyu mwanditsi ni umuhanga, ari kudufasha guhishura. Ari kuvuga ngo namwe murebe icyitwa iherezo ry'icyo cyaha ryabaye gucirwaho iteka. Si urupfu, si ugucirwaho iteka, ni urupfu n'akaga n'ibyago n'umubabaro n'umuvumo and so on and so forth. Ibyo byose bikira hamwe ni iherezo. Mwumve, uzi iherezo rero kuvuga ni consequence, ni ingaruka, nuko bizagenda, ni uko bizakomeza, uko bizenda, uko bizarangira. Si iherezo. Ari kuvuga iri herezo muzaho riri gukura inkomoko yaryo mu itangiriro. Iherezo ry'icyaha muri kumva aho rigana, kuko ikibazo ni mu cyaha. Ugukiranirwa gutangira kwera imbuto zitwa umuvumo. Uwo muvumo aravuga ngo iherezo ryawo ni ugucirwaho iteka. Nese nubyumva biroroshye, ibintu bifite aho bigana. Naho aravuga ngo noneho nawe n'ibitangiro ryawe rifite mu bugingo cyangwa mu gukiranuka. Ni iki gituma utari kumva iherezo ryawe? Imana isubije amasengesho yawe. Warasengaga Imana iguhereza byiza, irakubwiye ko ufite iherezo ryiza. Ruhuka. You rest in. Ruhukira muri iri jambo rye. Ruhukira muri iri jambo rye ko ufite iherezo ryiza. Avuga ngo iherezo ry'icyo cyaha ryari ryo gucirwaho iteka, na iherezo ry'iyo mpano y'ubuntu yatanzwe kubwo ibicumuro byinshi ni ugutsindishirizwa. My God, ni ugutsindishirizwa. Gutsindishirizwa dikayo ni ikintu gitangaje, ni ikintu Imana iduha ngo niryo herezo. Bakumva ugutsindishirizwa ni igisubizo ku buzima bwacu. Justification. Iyi concept yitwa justification, gutsindishirizwa, igaruka inshuro nyinshi Pawulo ayiduhishurira. Kubera iki uvuze mu buzima bwacu ngo niryo herezo, gutsindishirizwa? Well, reka nsoheza, nzahera kuri iyo ngingo ubutaha kugira ngo turusheho turangize dusoze kuri iki cyigisho tumaze iminsi dukora kijyanye n'ingaruka zo gukiranuka kw'Imana mu buzima bwacu. Reka dushime Imana cyane kuko twahawe kandi twakiriye gukiranuka kw'Imana, kandi ibyo bifite ingaruka zikomeye.
bikomeye ku buzima bwacu kandi dutangire tubibone gutyo, aho niho dukeneye guhagararaho, dukeneye kubibona gutyo nk'abizera. Turi umugisha ugenda, twahawe umugisha tubitewe n'uko umuntu umwe yasiribanganije ibya mbere ashyiraho itangira ry'ibishya. N'isi yacu n'ishya muri we, kubera ko niwe rufatiro rw'iyose nshya. Ndagira ngo dushime Imana aho uri hose, ibi wumvishije n'ibyo wakiriye n'ibyo usobanukiwe, kugira ngo bishinge mu mizi mu mitima yawe, byaguke kandi bigwire cyane. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo ngo ubuntu bw'Imana butuma urushaho kwaguka, ubuntu bw'Imana butuma usobanukirwa, amatwi yawe nazibuke, amaso yawe nahumuke, umutima wawe nusobanukirwe, ngo ubone neza igihari wahawe. Kura, aguka, bohoka, ruhuka, kira, ngo winjizwe mu mudendezo w'ingaruka zo gukiranuka kw'Imana gukorera muri wowe mu bizera. Kristo Yesu ni ugukiranuka kwawe, Kristo Yesu ni imbaraga zawe, Kristo Yesu ni byose kuri wowe. Reka habeho umusaruro n'ingaruka zikomeye zigukurikirane aho ujya hose, kubera ko gukiranuka kwamaze kubona ubuturo mu buzima bwawe. Kristo Yesu ni ugukiranuka kwawe kandi n'ingaruka ziza mu buzima bwawe. Shalom, shalom. Amen.